umutoza mushoje imyitozo ya mbere ni iyihe sura y'ikipe mubonye nyuma y'imyitozo ni iyihe sura ya Mali muri rusange mbiname ndamaza gushimira abari munisipo na Ferwafa ko baradufashije tukaza hakiri kare tubashe kumenyera ikirere imyitozo ya mbere twakoze nyuma y'urugendo twakoze rurerure ariko urabona ko bitangiye kuza yari abakinnyi batangiye kumenyerana umwuka ni mwiza muri groupe ubona ko ntakibazo gihari hanyuma uno munsi wa mbere imyitozo navuga kuri intensive nyuma ya declassage yo ku munsi w'ejo yari imyitozo iteye ite ni iki wakoresheje abasore bawe mu rwego rwo gutegura uno mukino kwa gatandatu twakinye n'ikipe ikina umupira wihuse cyane bakoresha imbaraga nyinshi cyane no cyane cyane ama jet direct kandi bagahanahana neza situ mu binyuma no hagati rero tugomba nimba dushaka kubatsinda tugomba guhanahana neza ko tugakora vuba vuba mu buryo bwihuse n'amatransition yacu tukakora vuba vuba mu myitozo yacu rero twisaga cyane ku matransition gukina vuba vuba kugira ngo turebe ko nibura twaprofita natwe kuba twabatsinda mu minota ya mbere ikirere kenshi muri west mu burengerazuba haba hashyushye wumvise iki kirere mukoreyeho n'isaha ya match igihe izabera muri kumva nta kibazo cyo cyo kibagi gihari na mpamvu twaje hakiri kare kugira ngo ndakeka tuzagira kwa gatatu tumaze kumenyera ni condition tugomba kwakira kandi tukanayikiniramo ntibe excuse tugomba kwita ngo dushoboye ko siyo excuse yo gutsingwa kuza kare mwagize uruhare mu kubisaba cyangwa ni isomo mwakuye ku buryo mwatinze kujya muri Libya bikabagiraho ingaruka ni imyumvire itangiye guhinduka y'abayobozi yego n'ubusabe buba buhari ariko nabo iyo babihagakiriye biza cyane